inshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu kandi Imana ibahe imigisha tugiye kureba ijambo ry'Imana Imana iduhaye ni ijambo ryiza cyane tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza rwose reka dusenge Imana Mwami wacu Yesu tugushimiye kuduhaye umwanya mwiza ku ijambo ryawe tuguhaye ikaze mu mitima yacu tuguhaye ikaze hirya no hino ku isi bazakurikira ijambo ryawe na hano mu rusengero bari imbere yawe muri aka kanya twese mwami uduhe kugira imitima yumva kandi yishimira ijambo ryawe kandi yishimira gushyira mu bikorwa ibyo dusaba byamaje mu izina rya Yesu amen amen tujye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 22 umurongo wa 56 56 turasoma aho Imana iri kunyobora kugira ngo twumve icyo Imana igamije kutugezaho muri uyu mwanya mu ijambo ryayo umutwe w'amagambo ni Petero yihakana Yesu nta wundi busome byose ariko ndavuga yihakanye Yesu inshuro eshatu ndavuga Petero ubwo turebe n'ibyo yihakanye hanyuma twumve icyo Imana ishaka kutubwira umuja amubonye yicaye ahabona aramwitegereza aravuga ati uyu nawe yari kumwe nawe arabihakana ati mugore simuzi hashize umwanya muto undi aramubona aramubwira ati nawe uruwo muri wo Petero ati wa muntu we sinzi iwabo hashize umwanya nk'isaha imwe undi amuhamiriza abikomeje cyane ati nukuri n'uyu yari kumwe nawe kuko ari umunyegalilaya Petero ati wa muntu we icyo uvuze sinzi icyo ari cyo aya ni magambo tugiye kuvugaho muri aka kanya mu by'ukuri Petero nk'uko tubizi ni umwe mu ntumwa za Yesu 12 kandi ni umwe mu ntumwa ndetse reka muvuge wenyine yari urusha abandi gushabuka mu ntumwa za Yesu ahangaha yari yahageze harimo ikintu cyiza umuntu yamuvugaho kuko abandi 11 bari bahunze yemboye Yuda yari yamaze kwimanika ubwo ariko abasigaye nabo bari birukanse bahunze ariko Petero we yakurikiye Yesu agera ahangaha abari bacanye umuriro bari mukota niho ibi ngibi byabereye aya magambo nyahabwa nese nibuka Yuda icyaha yakoze ni uko yagurishije Yesu cyangwa se yamugambaniye agafata ariya mafaranga 30 nta n'icyo yamajije yahise yajugunya avuga ati mujyane n'amahero yanyu nayo muvumo ngize ibyago rwose ibintu ntago ayo mafaranga nyine ubwo yari yajugunye hanyuma icyaha yakoze mu by'ukuri yagambaniye Yesu navuga ko yamugambaniye yamutanze hanyuma Yuda ntiyihanye ahubwo kwihana yagiye kwimanika itandukaniro aha ngaha tugiye kubona ni uko Petero we aho kugira ngo yimanike yarihaniye ngiye kubabwira ibintu hano tumaze gusoma ngiye kubivugaho urasanga ari ibintu bikomeye cyane urebye ibyaha Petero yakoze bifite imbaraga nyinshi kuruta n'icyo Yuda yakoze ahubwo itandukaniro ni uko Petero wihaniye ubwo rero aha ngaha umuja abonye
Petero nyine ubwo umujango abonye yicaye ahabona ngo aramwitegereza aravuga ati uyu nawe yari kumwe nawe yari kumwe nande yari kumwe na Yesu ngo niki yashaka kuvuga Petero arahakana ati wa mugore simuzi urumva Petero ikintu cyambere akoze nkuko tumaze kubona kandi Petero yakanye Yesu inshuro eshatu cyangwa se yakanye inshuro eshatu ahangaha ahayihakanye Yesu ubwe nubwo ngo Petero yihakanye Yesu avuze ko atamuzi nawe utekereze umuntu nka Petero kuvuga ngo ntazi Yesu bro iyo nituvuga ijambo ry'Imana gutya nturebe Petero gusa ahubwo nawe wishyira umwanya wa Petero uvuga uti se nta hantu ujye ngera ntihakana Yesu kwihakana Yesu ushobora kutamwihakana uvuga ngo simuzi ahubwo kugaragaza ko udakijijwe uri mu bandi kugaragaza ko utari umukristo uri mu bandi kugaragaza ko utazi Yesu mu gihe bamuvuga ugasa nk'uwerekana ko utamuzi cyangwa ntugire n'icyo uvuga burya iyo wifata wagomba kumuhamya iyo utamuvugaho kandi wa warubonye opportunity yo kumuvugaho mu bandi uburyo ni ukumwihakana mu bundi buryo kwihakana Yesu bishobora gukorwa uceceka mu gihe wagombaga kumuvuga utamuhamya igihe wagombaga kumuhamya igihe abandi bamuvuga nabi ukanumva ugaceceka uburyo umwihakana ubwo rero ikintu cya mbere hano Petero yakoze mu kwihakana inshuro eshatu ikintu cya mbere yakoze ni ukwihakanye Yesu ubwe yihakanye Yesu hanyuma ikindi ngo hashize umwanya muto undi aramubona aramubwira ati nawe uri uwo muri bo ubwo ni bande ni abigishwa ba Yesu Petero ati wa muntu we sindi uwawe urumva noneho yihakanye abigishwa bagenzi be abigishwa bandi Petero yakanye ko atari umwe muri bo ngo sindi uwabo ntawe mpuriye nabo ndakwisabye ntawe mpuriye nabo uvuga ibindi ntukagiye mbeshye urumva yabanje kwihakana Yesu noneho hano Petero yihakanye abigishwa bagenzi be hariho dushobora kuba tugira nitusoma aya magambo nituvuga amagambo ujye witekerezaho aho ntaho ujye ugiruka ugahisha ko uri umwe mu basenga mu izina rya Yesu aho ntaho ujye ugiruka ukihakana ko utari umwe mu bakristo basengera hahandi aho ntaho ujye ugiruka ugahisha ko uri umwe mu barokowe cyangwa se mu bakijijwe aho ntaho ujye ugiruka ukihakana ko uri umwe mu bana b'Imana bakiriye Yesu nyine mu bugingo bwabo aho ntaho ujye ugiruka ukihakana mu kazi kawe ukivanga n'abandi mu kivunge ku buryo batamenya na gatoya ko uri umukristo cyangwa se uri umuntu ukijijwe mu banyeshuri ukivangamo ku buryo nta muntu wakwidentifiya ko uri umwe mu bakijijwe mu isoko mu mucuruzanya ukigira umuntu nk'abapagani ntabwo ari mu isoko hose abapagani mbese ukigira umuntu mbese udakijijwe ukihwanya n'abandi bantu bose mbese kwihwanya na gurupu irimo nini cyangwa se ntoya ku buryo usa nabo ku buryo nta kintu cy'ikimenyetso cyerekana ko uri umukirisito cyangwa se uri umuntu wakijijwe burya ubihakana ngo sindi uwabo sindi umwe muri bo sindi umwe mu bigishwa baye nawe burya hari igihe uvuga uti sinshaka ko abantu bamenya ko ndi umwe mu basenga mu izina rya Yesu sinshaka ko abantu bamenya ko ndi umwe mu bakijijwe sinshaka ko abantu bamenya ko ndi umwe mu basengera muri ya church sinshaka ko abantu bamenya ko ndi umwe mu bayobotse Yesu mbese kwihwanya kwihuza n'abandi ku buryo muba informe muba bamwe ku buryo nta muntu wavuga ati muri aba ngaba harimo umuntu ukijijwe mbese ku buryo umuntu yaza akavuga ati abantu bose bari aha nta n'umwe ukijijwe nawe urimo kandi ukijijwe guhishira mbese guhishuriwe mu mwitonde
bitazaboneka nkaho mwihakana ko uri umwe mu bantu b'Imana, uri umwe mu bakozi b'Imana, uri umwe mu barokore, uri umwe mu bakijijwe. Mujye mukora attention, mujye mwigenzura, mureba ko mutihuza n'abandi bose ku buryo ntawakumenya, ntawakuvumbura ngo amenye ko ukijijwe. Ese ubundi murabihishira iki? Mwavuze ko mukijijwe, murabihungira iki? Ko nta kimwaro kirimo ko ari ishema ahubwo. Kuki muhisha ibintu byiza? Kuki wihisha mu bandi ngo batamenya ko ukijijwe kandi ari ibintu byiza ari ishema ahubwo? Ubwo rero abantu bajya mu bandi bakihishamo, uyu munsi ijambo ryabavumbuye. Abihisha mu banyeshuri, abihisha mu bakozi mu kazi, abihisha mu bandi mucuruzanya mu isoko, abihisha mu bandi no kuri social media abihishamo, ukigira nk'abandi ugatanga message nk'iby'abandi bose, ku buryo nta kantu kavuga kerekana ko ukijijwe kazamo, ku buryo mbese abantu bose bagira ngo mwese mu Kigali kimwe, oya, mwiba mu Kigali kimwe, mwisobanure, mwivuge abo muri bo. Hanyuma ngo hashize umwanya nk'isaha imwe, undi amuhamiriza abikomeje cyane ati, ni ukuri yari kumwe nawe kuko ari umunyegalilaya. Petero ati, wa muntu we, icyo uvuze sinzi icyo ari cyo. Noneho yihakanye n'ijambo ry'Imana, yihakanye ibyanditswe, yihakanye ibiva mu kanwa ke, yihakanye ibiva mu kanwa ka Yesu, yihakanye ijambo rye. Mbese ni ukuvuga ngo kwihakana n'ibyo wemera, kwihakana ibyo wemeye, kwihakana Bibiliya, kwihakana ijambo ry'Imana, kwihakana ibikuzuye mu mutima, kwihakana ibyo wamaze kwakira muri wowe by'agakiza, kwihakana ijambo ry'Imana. Ubwo rero ubwa mbere Petero yihakanye Yesu ubwe, ubwa kabiri Petero yihakanye abigishwa bagenzi be, ubwa gatatu Petero yihakanye ijambo ry'Imana, yihakanye ibyanditswe, yihakanye ibiri muri we Yesu yamwigishije, yihakanye ibyo yemera nk'ijambo ry'Imana rimuha agakiza, yihakanye ibyo kwemera kwe, aranduye inyigisho zose azivanyemo azihakanye. Ubwo urumva ko Petero yakoze ibintu bitatu bikomeye: kwihakana Yesu, akihakana abigishwa be, akihakana n'ijambo ry'Imana. Iki nawe cyiza Petero yakoze, ngiye kumushimira neza. Yesu yamubwiye ati, inkoko iraza n'unyaka na gatatu, inkoko iraza kubikura bimenye. Inkoko agiye kumva yumvira bitse. Petero ahita yibuka ibyo Yesu yamubwiye, ajya kwihana. Ati, ya nkoko, bene data, mujye mwumva inkoko zibika. Ntabwo inkoko zose zibika kimwe. Hari inkoko izabika ikwibutsa icyo ugomba gukora. Niba uyu mwanya inkoko ibitse, iri jambo rishobora kuba rije ari nk'inkoko ibitse, kugira ngo wibuke aho wihakanye Yesu, cyangwa se wibuke aho wihakanye bagenzi bawe musengana, cyangwa se wibuke aho wihakanye n'ijambo ry'Imana, bitewe n'impamvu zitandukanye wenda wagiye ubikoramo. Muri aka kanya inkoko irabitse, ihane kwihakana Yesu, ihane kwihakana kukijijwe, ihane kwihakana ibyo wemeye mu ijambo ry'Imana. Tugiye gusenga Imana. Mwami Yesu, Petero hano atubera icyigisho gikomeye. Yarakwihakanye inshuro eshatu, tubonye uburyo yihakanyemo kandi byarakubabaje, ariko nawe byaramubabaje afata umwanzuro wo kwihana. Yarihanye kandi waramubabariye, kuko nyuma hari ibyerekana ko wamubabariye kuko wamushinze n'itorero ryawe. Nsabiye ubwoko bwawe, abumva ijambo ry'Imana muri aka kanya n'abazaryumva nyuma, kugira ngo buri wese ujye umubashisha kureba neza ko ntaho yakwihakanye, maze inkoko nibika inkoko mu buryo bw'umwuka, ubwo azamenye yariyo, maze umuntu azihane kandi guhera icyo gihe yo kuzongera kukwihakana, byamuje mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha.
uzana sisi.